Niko byagomba kugenda sibyo wade uwo malinke ntago nari mbizi ko wade ari we utaje muri Kiyovu jewe nabije nakugiye ngo nzabanza mpererezi ariko utararengaho wade wa Rayon none harandi makuru nakuruye ngo yavugaga ko ngo hari projet ngo ashaka kuzakorana na Yuvenal nimba ngo ari iby'amabuye y'agaciro mo yababa mu bintu byinshi wade wa Rayon nago ushaka kugira uyu munsi ko nzabibabwira byo byagiye muri Central Africa niko byageze ubwo ni wade wa Rayon ari nge navugaga oya nuwo wundi barabana wade wundi nawo umuntu yazana na mushiki n'umugore we aje kuba Kigali nta kazi bafite badafite project ni gishene kimwe sibyo bafite uwo bita mukuru uba mu nya Senegal witwa Khalifa urumva uwo numushuti wa Juvenal Magara yamuje nawe Magara ntunsika mu byaki yamuje nawe bagiye mu byo kwita business uwo Khalifa wade niwe wabanje kumenya na Juvenal bakora na business ashingo logistique mu byerekeye kwa Juvenal muri business ye wade wa Rayon urumva ko wade afite amasomo yize sibyo ahita muhuza n'uwo twika Khalifa n'abantu bafite systeme uyu munsi ntaza kwa connection z'amahanga hakazamo uwo wade wa mukuru wa wade mukuru wa wade w'umutoza we ufite n'ibyangwa nya original kurusha n'abariye urumva yaje nabamubwira ngo diru tujye gukora turashaka kubikora gutya na gutya nawe ajya muri system ya Juvenal ndavuga uwo mukuru wa wade wa Rayon na kizigenza umukinyi muri Kiyovu Sport wa gato mu Senegal itwa nde Sharif Bayo aziranye n'umuto n'umukinyi wo muri nyezamu wa Rayon Sport bazanye ndi wo muzanye Kadime Ndiaye ni wade wo muzanye urabyibuka toze yego phase retour bafite connection ikomeye ya madiru akomeye mu mupira w'u Rwanda uyu rero yaraje akubita yo kuteza imbere se rigasobanura yo kuteza imbere cyangwa yo kusubiza ibyabo ni business ishobora kunguka cyangwa ikahomba ikungukira umupira w'u Rwanda se cyangwa ikungukira abonyiriza niba izungukira kuko nago nta muntu wajya mu agiye kungukira umupira w'u Rwanda se mureba hiki urumva ari mu mfuka we ariko se vugisha uko ni byabindi se bya betting byigeze kugera ku gato Rayon das babanje bakubita ikintu cyo president president nkuru nziza baramubwira ngo tuzajya muri FIFA tugufashe ibihano biveho dukeneye mu 10 y'idolari ntawuza abantu babikuyeho mushuti wacu naguzi uno hano hirya wayoboraga Kiyovu Sport bamukuye amafaranga n'uwitwa Teofile sibyo ari muhire engineer yatanze ari n'uwo Teofile barayatanze sibyo bakora ibihumbi 10 y'idolari byagiye kumufuka wande byagarukije Juvenal kuko niwe ugomba gutanga ibyo birego no kugira abakinyi mu ikarume sibyo kuko utaragenda igihe bavuga ko ngo bifuza ko ibirego bya Kiyovu ngo bivaho wa mugana abantu nuko
ukuri kwabihishe nyine gwishe iyo nkuru yuko ngo kiyovu yari keneye miliyoni 10 cyangwa se ngo ni amadorari 10,000 urumva ko bihuye iyo nkuru narayikabuse kandi ngo yaturutse kwa David ayimenyesha abanyamuryango b'ikipe ya cyose arazo mwikore mufuka tuyabone barayamushakira abanyamuryango ababiri bo nibo batanze mesha bo nibo title sibyo Babangu ibazo bya cyo vije gukemuka bari bazi ko bazandikisha abakinyi mbikubwire kandi bari babizi bari bizi n'amanyanga yabo ngo bari bazi ko cyo vije ngo cyego kuko hari amakuru bavugaga hari amakuru yavugaga ko ngo president uyu nkuru nziza David ngo afite umuntu ubimubereyemo ngo hari umunyamategeko yashatse babanje kuvuga umunyamategeko w'umuzungu ariko ngo bakavuga ko hari n'undi munyasenegali uwo nawe yavuzwe bakoranaga ko ngo bagiye kugujyamo ngo bakaba bakemura ikintu cyose cyo mafia no mafia Urumva umafia araza teknika amafaranga miliyoni 10 ziragenda abantu barashya Ejo bundi bazana bawade barasakuje barambwira arababwira president wa Kiyovu Sport ubwe nkuru zabwira ati mwashatse amafaranga ko ibindi bizarangira ko tujye gutangira gutsinda amafaranga tujye gukora projet nziza president wa Kiyovu n'umuntu wazanywe na Juvenal Leonidas ko tubaye mu mpira w'u Rwanda nge nawe tumaze hafi imyaka 20 nkuru nziza n'usanga umuze mu kiyo bo ntabwo ndivuge ngo nkuru nziza yazanywe na Juvenal ahubwo ashobora kuba yaraguye mu mutego cyangwa se agwa mu mutego wa Juvenal cyangwa kubera ubukene bw'ikipe byararangiye agiye mu mutego cyangwa se kubera kudasobanukirwa n'ubutamenya hari abantu Juvenal akoresha bakajya gutega nkuru nziza ariko bari basanzwe baziranye mutangaza nti bari basanzwe baziranye nkuru nziza na Juvenal ni bari baziranye nawe mufashe ibintu byinshi bari baziranye kuko David nyine yabaga hanze systeme rero rero ndaza kunjuma umunyamo uwitwa Khalifa ngo bari Dubai systeme na David ayirimo nawe yigiyemo ngende kuvuga ko ashobora ko yaragwa mu mutego kandi bari basanzwe baziranye cyo kugura ibikombe byayo nawe arabizi bari baziranye bari mutangaza bari baziranye kuko David yafashaga Juvenal Sport abinyujije kuri Juvenal ariko urumva bari baziranye ho byinshi ari baziranye ho byinshi rero nijye ariko urumva niba umuntu yarabaga muri Canada undaba mu Rwanda ntawabwa ngo yende kuri ibyo by'umupira mu njyanye wowe wowe ndonza nuishe kandi Juvenal nuishe undavuga ngo baherekeje Juvenal Juvenal niwe wari president wa Kiyovu undi yari umunyamuryango nk'abandi bose nyine yerekanaga umunyamuryango ariko w'inshuti ya Juvenal Uyinkora mutibaje umunyamuryango unatanga amafaranga afatika ntabwo ari nk'abandi Oya icyo mvuga bakabajyana n'ubushuti mu busanzwe Ngewe icyo nshaka kuvuga nuko David aba baramuteye karugundi hene mu Rwanda bakamucinyamo karugundi hene akagwa mu mutego atabizi akisanga yageze muri systeme atabizi nta muntu uva mu Rwanda agahita avuga ngo nubohereje umutoza abazizi systeme nuko ijisha aha nanjye nicyo nanone cyancanze David yamenyanye ate na wade umarike wade wa muri Canada wazwe mu bana muri za wade wabaga muri systeme wari waragiye muri systeme ya Juvenal kandi akubwira ngo azaza gutoza David akubwira ngo azaza gutoza Dax amenyana gute nuwo David ubwo ahubwo bashaka kuba baratinya bakaba bati dushyizemo wade wavuye muri Rayon abantu bavuze induru reka dushyiremo kandi kaboko kacu k'umuntu uzatwumva ese nanone bakibaza bati abo bana Kiyovu Sport uwo wade aje gutoza bari hehe ko ntabagaragara noneho abantu bakongera kwibaza ko Kiyovu Sport Juvenal ubitwa abantu bamaze kumwirukana bakarimo na ba regisi general ko atajyaga yicara muri tribune ngo avuge ngo ibibazo bya Kiyovu Sport ngo twikwiye kubifatanya twese ninde ni Juvenal yajyaga yicara ku Rwanda akivugira ibindi kure ariko wicara muri tribune abati ibibazo bya Kiyovu Sport twese biratureba oya ba hari umwe mu bayovu bambwiye ngo ubwo batsindwaga n'amagara ngo bose yarabahamagaye none ngo arabahamagara agenda bahamagara bahamagara none Ahmed arabizi ko yamuhamagaye amwe tuma gushira hamwe icyo nacyo ni icyo umuntu yibaza nicyo kwibaza none se ko atabwira president bya binakubwiraga wabishyize mu bikorwa noneho baravuga ngo hari amafaranga agiye kuza kinyobera nibaza kuri David David yaje muri icyo gihe bakarimo bahari uwo David yashatse yakoranaga n'abantu Juvenal yari yarashwanye nabo yari yarirukanye n'umuvugizi rega n'umuvugizi yari uwa Juvenal noneho uyu nguyu David amaze kugera gukaba ubuyobozi akamaze gufata ubutegetsi babandi baraba Juvenal yahise abagabo babandi bataraba babandi bataraba Juvenal yari yaratangiye gukorana nabo yahise abirukana ahubwo arongera nyine agaruka muri ya system ya Juvenal nabyo bigacanga abantu ariko nanone wakumva discours za
David ukumva nanone nizerekana amafuti ya Juvenal ndetse abikora ni ukujijisha icyo Vu Sport rero yabaye nuvuga ngo Kiyovu Sport ikeze mabimera abantu barabibona gutya karimo umuntu ajya gusoma mu mboga buri wese uko yishakiye ku isoko mpuza migabane Dubai bagiye kohereza amafaranga Khalifa yagiye kuyashaka ari umunya Dubai ugiye kwishoramo amafaranga ibibazo wenda bizakemuka ariko ije kuba ikintu ngo mu yandi magambo Juvenal ntaho yagiye ngo bizakemuka ibitangazo ngo Juvenal ntaho yagiye ntaho yagiye arimo ibibazo bizakemuka ariko ko president yaje amwamagana arakubesha nuburyo zari mvugo zari discours none se nibazanye wade wade ni shuti yanjye njewe Juvenal Faustino niba akorana na Emedi Emedi none da ko yaje mu mvugo ze avuga ati si Juvenal tunamushaka ngo nabifashe David ntazi nge n'uburyaryo n'amutangazaje bishobora no kuba gakino cyakuba gakino avuga ati mwitangaza makuru nzajya nkuvuga nabi ariko pembeni pembeni twifite ibyacu version yange ukwihagaze mbona David nge mufata nk'umuntu utazi ibyo umupira wo mu Rwanda icyambere waje akumva nawe ashaka business agiye akaba nawe nkwaje ashaka kubaka ubwami bwe butari bugira inyungu za Kiyovu Sport kuko yaraje narabibabwiye ashyiraho CEO utazi by'umupira agirana amasezerano nabipfubusa na nubu abafatanyije muri komite batazi uko ateye niba amugize manager niba arashyira mu kaga ikipe ya Kiyovu Sport ubwo ibyo byo n'amakusa ibyo byapfubusa none ko bibiye kugenda n'undi Marike yaje urumva bipfubusa zazambwira ati twebwe niwe dushira abatoza sibyo wazanye abawe barari ariko mu gukora n'uyu nguyu nko team manager mwakoranaga ugashaka kumwirukana sibyo bipfubusa naza kuzazegura ubwe sibyo nategura se nategura bazabana matiko ariko bakorana ajye kubareza Juvenal yabajyana muri Adax kareka Juvenal ni umuntu uzi gutegura ikibuga azi kugisasira ushuti wanjye nimugoro kwa nasangiye mbabarira Juvenal ubu ngubu ngiye kuvuga ibyawe wakora yakwimisha nyine nabwo yashaje ni washatse akanyenyera aka kakwima ahubwo urabyishye wabuga urabyishye uwo musangira uvuze yari yambaye chipe y'igihugu amavuga uvuga ibintu byiza ahubwo iyo uvuga uti hari aho nakubonye uri hari abantu mwengeka oya yajara arafese uburere ibintu byinshi wamuvuga abantu ntibabyeje basha kuvuga bati wa mwatsa akanyenyera aka kakwima mutangazaje Kiyovu ni imanuka nawe uzabugize uruhare credibility y'ibyo uvuga oya ibyo uvuga byatse biteshejwe agaciro ntabyo ariko njye bakiyovu uko nyivuga njye nayo bitabaje wowe uravuga ko president atazi umupira abantu ibyo bakurikije none duravuga ati president wayo nta mupira wenda akaba yabeshwa ntazi ibyo umupira yijanditse mu bintu atazi none se urabyibuka tuvuga hano mutangaza niba wamaganye Juvenal amagana nibye byose kucyuza n'abantu ko nakubwira naguye Marinke waba utazi ibyo umupira wayoberwa ko Marinke azaza siranguye ngo umuntu mukuru wa de wamuvuze mbere namuvuze mbere urumva mutangaza kuvuga nabazanya muri Adax kuvuga nabaje muri Cyo ariko uya buretse rondase nuba ngo Kiyovu Sport umunsi ku munsi irimo iramungwa na virus igenda yinjira gake gake tubivuga tugarukaho ariko tukankwinjira mu kibazo abayovu mu open muvuga ibibazo byanyu muhangane nimutaba open mumene nka Rayon ngiye nk'ubu n'abantu mwe rondase muzamuje ukibuga cyane nagaye umuntu witwa Ari ngaya na mugabe na makuta na nana barao ni mbita gakingirizo muri Kiyovu mu mbabarire kandi uti gute ntago naba ndi muri komite ubwo nakarangwa na wari ntago naba ndi muri komite ngo simenyeshwe ko bazanye umutoza mushya njye ku kibuga muhasange ukomeze ube muri iyo komite iyo komite kwanze ubwo namanza nkamwirukana ku kibuga namanza nkamwirukana ku kibuga njye nkabati njye njye ku buyobozi bwa ndi vice president njye uri ikigali na president wari ntago president uri muri Canada agenda ngo umutoza najye ku kibuga ntabizi ngo mbyemere bapfusa afite kontaze turayizanye namara kumwirukana ariko ubusa wenda arazo namara kwirukana uwo wade hanyuma president kanyeguza cyangwa se nkegura niba babona koko ndagakiriza nakoza amakosa akanyeguza ariko abantu nimukoma amashyi abantu niba komeza bakaba inkoma amashyi mu bintu batazi mukomeza kwizirika ku ngo ku Kiyovu Sport yarundutse kuri urwariwe nuko babaye inkoma amashyi bipfu busa abagurira barundi abarundi barinda bapfu busa ntacyo babamariye kandi hari abanyarwanda bari baratangiye kurukrita bataka baye bana bateza ibibazo reka nkubaze nk'ubu abayovu barebere hamwe n'ibyo mutangaza ajya avuga
president atari gukorana na Juvenal icyo bari yatangiye barabizi n'use bose bose urabamagara ngo yango ngo ari kwabibonye shaka none ukavuge wavuze se uyango na bafite ubwo uravuga wavuze mugangana niba Juvenal uje cyaje vene mukamusubiza ikipe ye bikarangira mukajya ku ruhande mukemera je ndemera muyoboke mukomeje Juvenal eh I'm going to be a little bit. Aze kuchibuga bwe ati nje president David saje David ni nuse David akokorerwamo David urana chipari bari gukorana oya abantu baje babona Juvenal na numuntu utabona ngo kontango zatuyabwira ngo urabona nazi na wadu waje wari nazi wadi umunyambo ati batugiye ko ari wade Marink ngabwe se ko abafana bose babonye ko ni wade buriya ni impanga nakubesha ni impanga oya ruko nari ko oya akaribaga no muri bya mukuru habana gato na gato ni wa bantu bose babonye babanze ni wade bo nibyo rero kuri Kiyovu nibyo reka tuyisoreza iyo umuntu ayibwiye kwigana habi Rwanda Premier League twagiye muri gukemuka rwose ntakiri gukemuka ahubwo ibintu biri kugiwa ndabaga kurusha ko byari bimeze mu minsi ya mbere Rwanda Premier League kwanza Premier League kuna mari yabaye ku munsi wejo inama yarateranye rero ndase itumije na ministere ya sport ministere ya sport yohereza intumwa yigeze hagaragara Ferwafa yohereza intumwa ariko ntago ari Fer ntago ari ministere ya sport yatumije na ba Rwanda Premier League bayitekereje ahubwo batumiramo abo bantu batumiramo izo nzira ariko bashaka kuregera ministere sport Ferwafa kwitaba buzima gatose nyine bashaka gutumiramo ubwo bashaka ko ministere ibunga ariko ntago ari ministere cyangwa ijyamo hagati nka mediateur nyine nibyo nange mvuga ko atari ministere yatumije ministere ya sport yoreje intumwa eh Ferwafa yoreje intumwa isanzwe iba muri Rwanda Premier League vice president Richard nyine yohereza intumwa ubasha none se Rwanda Premier League nkwateguye inama yasabye Ferwafa umuntu bakohereza nyine jare ngomba kuzamo nkusanga uhagarire Ferwafa ngo hagomba kakuza ICG cyangwa president nyine ni mwashaka mwe muri abo ni mwashaka bazaga PS cyangwa musubu bundi rishari ko bahurira cyangwa sheriff bazaga PS cyangwa sheriff bohereza undi udashobora gufata decision utazi nibyo bari ubundi se ugiye mu byo baganiriye nibyo we barageze babura umuntu bahita bigira mu byabo usanga ariko hari jambo wenda ministeri yari yababwiye na Ferwafa na numwe ministeri yaje utazi nibyijemo no ko bahise be confirma oya u confirma basanze ubwabo tujye none dute twinjira mu myanzuro urumva reka ngire mutangazaje imyanzuro yafashwe cyambere cyo bagiye matora se itaniye niyo nakubwiye ejo inama itara kandi kwaguye ngo tubazakira kuri 2019 oya bako bazakira mu kimwe n'igitaha icyo cyo nta gitangaza kirimo gukina kuwa gatandatu no kuwa no kuwa mbere na gitangaza leoni dasi bo bashakaga sinakubwiye ko leoni dasi ndikamubwire ikintu kitwa peri kwandika ni ibintu byitwa tiatire yo gushaka kuzima gatoze bwa Rwanda Premier League nta n'uburi ngo bari mu kurwanira nabo bashizemo nyine nange nzi bazanye nyine nange nzi kubwira sibyo imyanzuro yafashwe yejo ni yari izwi ko ari igomba gufatwa nyine nuko bari bamaze kubigana nabo bari bazi byo matora ubwo hari icyo ministeri na Ferwafa bari barabafi babwira ngo ubuzima gatoze muzabona tuzi kubandikira ibi nibi nibi babona na umuntu uza gupushing icyo kibazo barabatizeka tuzane Kenis azari kokereza hera ku bya mbere sibyo hera ku bya mbere Kenis na president wamuhaze na wamuhaze bo bongewemo basimbura Juvenal na Juvenal yego urumva ikikore bazaciyovu na abantu zigifite bazima oya bazirukanye ahubwo bazirukanye kandi zo iyo namukuru ubundi zakaye ziri kuri title Kiyovu mukuru leo aperi zakaye bajya kuri none Premier League bajya kongeraho ibigugwa peri leo nyine zo byibigugwa neza kuma Premier League bajya kwigena basa nubundi kuba bari babishyigiye ku makipe mateka
Rayon Sport batazanye police aperi Kiyovu ariko police ko rizo nafite ubuvuga nubwo mukuri tari irimo ariko nibuze yaravuga iti Kiyovu na Rayon zivuga nk'amakipe y'amateka natwe tuzabigenderamo aperi nayo ikabira hari nk'ikipe y'amateka ndetse n'ibikombe n'ibikwe hakaza noneho bagahigi ubwo nandera bamaze experience muri mupira naho mfite experience ariko umeze nanone nk'uvuga kugira iyo makipe mato batoye urumva ubundi wa gatanu yarinde ko mubuze oya barabangaye neza abandi nabicije cyakabiri bari batabi ni nabicije cyakabiri bagomba kuba barimo harimo janvier harimo na president wa gicumbi si batanu ni batanu eh urumva ubwo rero bari babyubatse gutyo bakaba rero bavuze bati ubwo babonyereyo nta muyobozi ifite nawe aravuga bati Kiyovu David nawe ntuhari mukura nayihari president amukura nibyo mupira nyagaza ajaje munse muyo nama yohereje musoni numukozi uhembwa ariko bo bambwiye ubwo rero tujye ku myanzuro rero ni dasa avuga ati myanzuro yasaganizwe ni yasaganizwe ikaba yaragenwe nande se Rwanda Premier League niyo yabyikoreye se oya nabajanja bo mu mupira nyine baba bahura aho ngaho Ferwa fase babeshya beshya nawe Ferwa fase yamo kamarade ni mwora wawe nabarabaseka rwetse ibintu muri mu bwo mu Rwanda n'ubusa kariye mwandikira mumenyesha ariko nta gari statement ya oya nyina nawe ya nibya oya nibyawe yabasetsaga yabasetsaga reka none se nubundi bemeye ko champion nyine igaruka wagira ngo kamarade shatye ariko cyangwa yemeze ibaze Erika mutangaza ikintu biba ari theatre. Ibi bintu ni theatre. Biba ari theatre. Ibaze kuwa gatanura oya kuwa kane. Kuwa kane nibwo bemeje ko ishampiyona isubitswe kubera ikipe y'igihugu. Ku wundi wa kabiri batiye bati twabibonye burya bati nta kibazo ahubwo shampiyona reka tuyigarure. Iyo theatre mu mukina ni gatiki. Wowe nakubwiye ngo toza ikipe y'igihugu yavuze ati je baje ntabyo nigeze bizagazwa jewe ntabwo nigeze mbuza abakinyi gukina nibakambeshye mukine championa nibakambeshye aravuga ati mukine championa rwose ibyo byanyu eh nibyo bindi y'iminsi 10 hari uwa mubwiye hari uwa mubwiye ngo day 6 mu kibazo aravuga ati je sinzi juru ne ariko abakinyi nibakina umunsi bashaka bashaka kumuta mu mutego ngo se ngwakinwe uwo munsi ngo wa gatandatu cya aravuga ati sinzi ibikinwa ryabakinyi nzongera kubakenera kwa mbere cyangwa kwa kabiri ati nibagende baro arenze ikintu ati abakinyi nari mbamara y'ibyumweru bibiri kuko mfite imikino yegeranye na cyane nkeneye kuwamenya atari kubutaha ku zindi international break sinzongera kumarana abakinyi n'icyumweru yabigize kiriya yavuze ati abakinyi banjye maze kubamenya ariko nawe yageze pressure uretse iby'abantu babeshya bihimbira ntaho nigeze mbona umutoza w'ikipe y'igihugu ategeka igihugu uburyo kikigendesha umupira bashaka no kumubeshyera niyo ya wipasa wa ubuyobozi rero ikintu cyavuye mu nama avuze mu nama avuze rero amajonjora cyane ntago azagonga shampiyona amakipe adafite abakinnyi batatu mu kipe y'igihugu azayigonga ariko amakipe adafite abakinnyi ngo azajya akomeza gukina noneho Rayon Sport ngo yanditse avuga twe tuzakomeza gukina ubwo n'ubundi nyine itazakina n'izaba ibyifuza izaba ifitemo abakinnyi benshi izagira byaba aravuga ati ibyo birarane ntitubishaka izabyikinira ukwayo izagongwa nabyo ni polisi na aperi wenda izishaka gukina zizakina ariko na polisi nayo igira inama warebye kure ukiterera ukikina mvuga ngo ubwo ni kwishinga mukeba amakipe Faustinyo nibo byumva neza amakipe nka Kiyovu za Marine za Mukura zishobora kurangiza shampiyona mu kwezi kwa gatatu ubwo na channel tuzakomeza dukina ubwo bazabyiruka ubwo bashobora kurangiza shampiyona mu kwezi kwa kane APR kazayirangiza mu kwezi kwa gatandatu kwa munani oya kwa karindwi none se baje mutsukina mu gutanga abakinnyi se mu mikino ya za Confederation na Champions League nayo izagira pushing umwihari ko nabonye aba ufite ari muri Misiri APR namwe ngo ni hazajya haboneka icyumweru kimwe APR namwe cyo shaka cyo mbasabira mugende mu pushing Rwanda Premier League ati abanyamahanga bose bakine dufite tuyibiye mu kibuga byakunda bahita bahindura itegeko se hari bako kajagari muzarangiza kuva mu kajagari none se APR zicara ikindi mikino y'ibirarane 10 yonyine bahishyize muri champion league kino uretse ko oya APR ntago yabaye kore yere yavuze ati watakaza yo nusu watakaza yo nusu na Clema na Claude na Kagege ugakira eh leyo izatakaza bangahe leyo oya leyo yo twantu babare Emabura sa agenda. Omborenga ya agenda. Babiri. Na Haji na Kevin. Na Kevin ya agenda.
Aha. Na wenda na nusa shaka. Na bujingo akim. Shaka kujam. Wenda ngaba tan. Aha. Batano basimura. Baba nyarwanda. Bazavai. Nga wiza nitegeko. Bibazo bashira mu bakibaje mu kibuga. Ganijuru se ni yakiri. Nyine ni ari mu kibuga. Uwa musimbura ninde? Baki oya muri defense n'ubundi mu munyamahanga ba mu defense rumwe. Wenda na kabanke. Oya reka kubare. Guki nashaka gushaka gukina atavunitse. Gushaka gukina kwa Rayon. Agize ikibazo. Nawe ari uko ibyifuza. Nuko yabuze na match amikari. Nuko uvuga iti twebwe. Twahemba abakinyi n'acho bakora. Kugisha gutyo twahemba abakinyi n'acho badukora kandi byadukora. Urumva? Noneho nayo yabifite ubushobozi yavuga iti reka dutegereza APR tujye dukina cha ku buryo buringaniye. Kuko ntago wakwifuza ko ikipe muhataniye igikombe ugira imikino kina kuko hari ishobora gutakaza yitarayikina hamwe na ya maguyu yo muri Afrika. Ariko na APR bishatse yakina. Nago yabona tabyore. Ufatiza amaro cy'icumi. Ago reka nkwere kubo. Za Kaizer Chiefs ni zatakaza abakinyi. Uzi ko South Africa ejo bundi Kaizer Chiefs yakinaga match igikombe cy'igihugu. Ago bimeze nka byo mu Rwanda. Wowe baza aperi itakaje abakinyi 10. Babare. Oya ahubwo bone yo n'abanyamahanga ni bagwira. Oya kabiri n'umunyarwanda azagira. Oya nushako murongo wa defense. Oya none. Oya for yo ifite ibibazo. Oya n'abakinyi ntibahagije. None. Ubwo rero yizabikina yonyene nyine. Siko logique simeze izindi zakina yo izategereze ikinini zihumukire match. Yo police nawe nubishinge. Ikindi kandi. Police nazamarwa bane. Kimwe mu bindi ngo byintu byavugiye bavuye ati ibiraro nibigomba kugera kujya bikinwa paro rudire ku rwasa nago bya bintu cyo gushaka gusimba uhereye kuri kimwe ujya kucyo hejo ikigongana no bibyizi mu kwari uko byagiye bitandukana cyambere cyakabiri cyagatatu numva nga pere yatsinze vuga neza nyine wese wabivuze mu hari Yes, yatsinze ahubwo itsinda no mu buyobozi bwa imikino ya champion da komeza nayo tuzayigarukaho kizakomeza ibindi bizajya byifuzwa byayo Ninde suzaje bibangamira rewe yavuye muri ligi na Kiyovu itakiri muri ligi nta nindi kipe iri muri ligi ni mbwire uzayikoma imbere bizayizera sesengura sesengura none se ligi ifite imbaraga ubundi ligi niyo yafashije imyanzuro n'ubundi uko imyanzuro ifatwa niko izakomeza gufatwa Kiyovu hacye utumaga ya pushing none muri ligi Kiyovu yigejirwa ubu Desire ni Desire none asigaye nyakamwe ni bari yanavuga si Jean Desire ari mu kicuro cyaka aha twagiye iminota yagiye reka twerekeze ku mugani wa Afrika turebe naho ibiri kuvugwa ibindi bya champion tuzatubigarukaho mugani Afrika imikino yabaye yari myinshi ariko ikipe y'igugu ya Congo Kinshasa shabyorere ikipe ya Congo Kinshasa yari yagiye gukubitira Tanzania ibitego bibiri kubusa muri Tanzania yari yarasi igitego wazo wenyine kabisa hanyuma ubwo ikipe y'igugu ya Tanzania nyine bararira yo kwariki wabo baravuga bati ducungire kuri bazizikina ba pakome nabunda bene igihugu bacu nabo niba nakigenda ikipe yabo iragayika kabisa muri iryo tsinda Ethiopia ikubitwa na Guinea ibitego bitatu hanyuma muri indi tsinda ikipe y'igihugu ya Chad ikaba yatsindwaga na Zambia kimwe kubusa mu gihe Sierra Leone yatsinzwe yatsindaga Cote d'Ivoire kimwe kubusa Cote d'Ivoire yo yamaze kwikarifia hanyuma mu itsinda ke amaze kwikarifia ibihugu munani Congo Kinshasa Maroc turaje tubigarukeho South Sudan yo ikaba yatsindwaga na Uganda ibitego bibiri kuri kimwe Uganda Tadeo Rwanga ya uteye Alfred Reko nawe namubonye atsindira South Sudan Ahuga yakitsinze ngiye. Yakite. Alfred Reko yakitsinze cyakirutaza mu cyacyo bukitsinze gitego. Kigire muri kitsafu zuda. Nageye ushagwa. Ni nka kagere. Kinabona karito jone. Eh, abari bakabagande benshi anigera muri safu. Wani bakina ikite ni wa bakinaga n'abakebe babo. Aha. Hanyuma Congo Brazzaville na South Africa kiko kimwe. Cyarufred Reko amwe n'abandi bakiganije. Hadi bacari abananiye. Mugiye Malawi yatsinzwe na Senegal kimwe cya Sadio Mane. Uti rero ibihugu Ibihugu munani ni Maroc ni Congo Kinshasa Senegal Egiputa Angola Cameroon Algeria ndetse n'ikipe ya Burkina Faso ibyo bihugu munani nibyo bimaze kubona qualification yo kujya mu gikombe cy'Afrika ubwo hategerezwa ibindi 16 none si 24 nakundi ngibyo rero ibyo muri Afrika umuntu yabavuze ibyo ngibyo si byose ahubwo umuntu akikoza mitangiye ku mugabane wa Amerika y'Epfo nari nahapangiye nari nahapangiye Colombia itsinda ikipe ya Chile bitego bine kubusa hanyuma ikipe ya Argentina irapakira Bolivia bine kubusa harimo bitatu bya Lionel Messi
Paraguay nayo itsinda Venezuela ibitego biri kuri kimwe irigwe na Iran nguhinganya na Equateur ubusa kubusa ariko ikipe ya Brazil iragenda ihana nubwo harimo ama penalty ikipe ya Peru ikubita ibitego bine kubusa ariko babakinyi bazwi nta watsinze igitego bya Brazil biri kunyubira uretse Rafinha watsinze biri bya ama penalty Andreas Pereira ni wa wundi wa ngaho Luis Enrique nawe nundi mukinyi uri aho ngaho uzi kuzamuka Igor Jesus wo baramuzi abanyikunzi ba Brazil Argentina atsindaga bitandatu Lionel Messi yari yagarutse yaramaze babuzwe yaramaze umwaka adakina muri Argentina iminsi 362 kabisa Lionel Messi rero yatsinze hat-trick anatanga assist ebyiri kabisa Lautaro Martinez yatsindaga kimwe na Thiago Almeida umwana muto kabisa nawe yaterekagamo hanyuma ku mugabane burayi nabo bakinaga kandi burayi ari mikino yari hari kabisa nabo bakinaga Portugal nayo yatengushye abakunzi bahinganya na Scotland abongo banje ko bakoze operation mugihe tusheri hawe ikipe y'igugu y'ubwongereza turabigaruka ku mugoro wa mukiganisi bo Ball Boys rero ndasindetsa banwifuriza kugira umunsi mwiza